menya unasobanukirwa urupfu rw'intumwa 12 za Yesu Kristo. Yesu Kristo tumuvuza abakristo baramwumva, abatarigeze bamwizera nta rimwe baramwumva. Isi yose iratigita, ndetse abamukundaga bo amarira, inimba, gahinda, kubabara no kwigunga birabatera. Ni Yesu Kristo, ndetse benshi nibo bara kuvuga ko ari umwana w'ikinege w'Imana. Menya ubuzima bwaranze n'umwaze ukora 12 n'uburyo basezeye isi dutuye. Iyi ni via ye TV. Je ni Fred Gasana. Yesu yaturanyije mu bigishwa be habana 12 maze abiti numwa, kugira ngo bazasigare bakora umurimo abaho ubutware. Intego yari icyo gihe yari yo kwigisha abantu ku bwami bwo mu ijuru buri hafi, abaho ubutware bwo gukiza abarwayi, kuzura abapfuye, gukiza ababembe no kwirukana abadayimoni. Mu myaka itatu yakoze ibijyanye n'ibitangaza. Umenye ko yamaze imyaka 33 yose, ariko imyaka itatu niyo yamenyekanye akora ibikorwa bitandukanye kandi byanatumye amenyekana kugeza na magingo n'ubu. Yesu yamenyekanye mu bikorwa bitandukanye, harimo kuzura abapfuye, gukora ibitangaza bitandukanye nk'aho yagendeye hejuru y'amazi, aho yagaragaye atsinda umwanzi Satani, aho yamugeregereshaga. Ibikorwa bigera kuri bitatu byose, ariko Yesu akamwereka ko ari Imana nyakuri. Ubyibuka yari amaze iminsi 40 n'amajoro 40 mu ishyamba asenga yiyiriza ubusa, Satani akamugenderera. Ikigeragezo cya mbere yamuteje nuko yamubwiye ngo nahindura amabuye yari uruhande rwe ahinduka imitsima. Aramubwira ngo abana b'Imana nibabasha gutungwa n'imitsima gusa, ahubwo n'ijambo ry'Imana ribasha kubatunga. Ikigeragezo cya kabiri, wibuke yamuzamuye hejuru ukanunga k'umusozi, aramubwira ati buriya butunzi bwose ubona hasi numvuka mukandamya byose ndabikwegurira. Yesu umwana w'ikinege w'Imana aramubwira ngo handitswe gutya ko tutagomba kuramya izindi mana zose uretse uwiteka Imana imwe rukumbi yo mu ijuru. Satani ntiyanyuzwe, yamujyanye hejuru ku kanunga ndavuga ku gasongero k'urusengero, ahita amwereka ko nayo ibyanditswe abizi. Wibuka ko yari umwe mu bamarayika bakomeye cyane, wibuke yuko yari afite kimwe cya gatatu mu ijuru cy'abamuramyaga cy'abamwumvaga. Ngo arangije aramubwira ati nyamuneka haranditswe ngo nusimbuka nuzigera nari muvunika igufwa kubera yuko ngo azagutegera abamarayika. Yesu aramubwira ati haranditswe ngo nitukananize Uwiteka Imana yacu. Ibyo byose byagiye bigaragaza ubudahangarwa n'uburyo Yesu atari umuntu gusa, ahubwo yari afite ubumana muri we. Bibiliya ivuga ko Yesu yamaranye n'intumwa ikindi gihe kingana n'iminsi 44 nyuma yo kuzuka abigisha iby'ubwami bw'Imana. Ariko ibyo nushaka kubimenya uzabisome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa gatatu. Bibiliya iravuga kandi ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana, kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Mbese none umunyabwenge ari he? Umwanditsi ari he? Umunyamaka wo muri iki gihe ari he? Ubwenge bw'isi Imana niyabuhinduye ubupfu, kuko ubwo bwenge bw'Imana bwategetse ko abisi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Aha, ibi byasobanuwe n'umwe mu banditsi b'abanyabwenge akaba yitwa Paul. Uru ni urwandiko yandikiye Abakorinto ba mbere igice cya mbere murongo wa 18 uzageze kwa 21, uzabimenya kandi ubisobanukirwe. Ariko wibuke ejo twatangiye tukubwira ngo iyicwa cyangwa se urupfu rw'intumwa 12 za Yesu Kristo ese rwagenze gute? Simoni Petero uyu yari umuvandimwe wa Andereya, uyu mugabo arazwi cyane. Uyu niwe wa mbere kandi wasubije Yesu ko ari umwana w'Imana. Ikindi azwiho niwe washatse kurwanirira Yesu, akaba yaranaciye ugutwi umusirikare umwe mu bari baje gufata Yesu. Nyamara kandi ni nawe waje kwihakana Yesu gatatu yikurikiranyije, nyuma yaje kwegurirwa kuyobora intumwa. Akaba yari uwo mu gace kamenyekanye cyane ko bita Betesida, aho ni muri Galilaya. Yabambwe ku musaraba acuritse kuko yanze kubambwa nk'umwami we Yesu, abasaba ko bamubamba bamucuritse. Yagiye i Roma ho mu Butaliyani, byari mu kwezi kwa gatandatu hagati y'umwaka 67 na 68. Abanyamateka
bavuga ko ashobora kuba yarapfiriye igihe kimwe na Paulo, kuko ari nabo bashinze itorero i Roma kandi bose ngo biciwe i Roma. Nushaka kubimenya ku bijyanye n'ibyanditswe biri muri Bibiliya, uzasome mu rwandiko rwa Yohana ibice 21 umurongo wa 18 uzashyite kwa 19. Andereya, uyu n'umwe muri babandi babiri bumvise Yohana umubatiza avuga ko abonye Yesu, ako kanya bagahita bamukurikira. Ibi Yohana yabyanditse mu rwandiko rwe mu gice cya 37. Andereya kandi yakurikiye Yesu ndetse musaba ko yamubwira hacumbitse, akaba yaraje azaniye umuvandimwe Simoni inkuru nziza yuko abonye Mesiya, aramujyana aramumwereka yiciwe mu Bigereki aho yabwirizaga ubutumwa bwiza. Tariki ya 28 Ugushyingo byari mu mwaka wa 69 nibwo Andereya yabambwe, kandi ngo niyigeze abyinubira ahubwo yarabyishimiye. Yabambwe ku musaraba udateye nk'iyindi, kuko ngo wari ufite ishusho y'inyuguti ya X, wari uberamye. Bene iyo misaraba yaramwitiriwe mu Gifaransa bayita Croix de Saint André, mu rurimi rw'Icyongereza niho bavuga ngo ni X-shaped cross. Yamaze iminsi biraziritse atarapfa, ahubwo abwiriza baje kumushungera bose bamaze kuba benshi basaba ko hamburwa ku musaraba, babikora asigaranya kuka gakeya ahita acaho. Uwa gatatu nuwo bita Yakobo, ariko uyu ni Yakobo mukuru, kuko turaza kumva na Yakobo mutoya. Yakobo mukuru yaranzwe n'iki? Yakobo yarazi kwigisha cyane, we n'umuvandimwe Yohana bitwaga abana b'inkuba, akaba ari weneze Budayo. Yishwe na Herodi amuciye igihanga hari mu mwaka wa 44. Uyu yapfuye ari uwa kabiri nyuma y'urupfu rwa Stefano. Ibi nushaka kubisobanukirwa uzajye mu gitabo cy'ibyanditswe n'intumwa ibice 12 umurongo wa kabiri. Uwa kane mu ntumwa za Yesu nuwo bita Filipo yari w'i Betsayida. Uyu ni wasabye ko Yesu yabereka data wa twese. Yabambwe ku giti ahitwa Hierapolis muri Turukiya, akaba yarapfuye mu mwaka wa 54. Niba ushaka kumenya no kubisobanukirwa jya muri Bibiliya urebe mu rwandiko rwa Yohana ibice 12 umurongo wa 9 uzabisangayo. Uwa gatanu mu ntumwa za Yesu nuwo bita Bartolomayo, yari mu bantu bavugaga ko i Nazareti nta kiza cyaturukayo. Nyuma akaba ari nawe wa mbere wabwiye Kristo ko hari umwana w'Imana, ubwo Yesu yamaraga kumubwira ko yamubonye ari munsi y'umutini Filipo ataramuhamagara. Bartolomayo n'umwe mu ntumwa za Yesu, yari mu bantu bavugaga ko i Nazareti nta kiza cyahaturuka. Nyuma ariko akaba ari nawe wa mbere wabwiye Kristo ko ari umwana w'Imana, ubwo Yesu yamaraga kumubwira ko yamubonye ari munsi y'igiti cy'umutini. Icyo gihe yari yakanamuhamagaye, ibyo byaramutangaje arushaho kwemera no guhamya koko Yesu ko ari umwana w'Imana. Ibi tubisanga muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 49. Bivugwa ko kandi bamushishaho uhura ari muzima ubwo bari basanze avuga ubutumwa bwiza. Bamaze kumuvanaho uruhu amara iminsi atabona gupfa, yapfuye mu mwaka wa 70. Ku mwanya wa gatatu mu ntumwa za Yesu tuhasanga uwo bita Matayo. Uyu yahoze akora akazi ko gusoresha ndiwe bitaga Lewi, akaba yaranditse ubutumwa bwiza mbere y'imyaka 10 y'urupfu rwe. Yapfuye asogozwe, amakuru avuga ko yapfiriye muri Ethiopia hagati y'umwaka wa 60 na 70 nyuma y'urupfu rwa Yesu. Ku mwanya wa karindwi tuhasanga uwo bita Tomasi. Uyu azwi cyane nk'intumwa ihakana kubera ko bagenzi be bamubwiye ko babonye Yesu ariko ntiyabyemera. Ababwira ko yabyemezwa n'uko wamwiboneye amaso ku maso, kandi kindi akabasha no kwibonera inkovu z'imisumari mu biganza bye. Ngicyo cyari kubigihamya gusa cyari kwemera ko Tomasi yiboneye umucunguzi we Yesu. Ibi byasobanuwe neza na Yohana mu bice by'20 umurongo wa 25. Yicishijwe amacumu avuye kuvuga ubutumwa aho yaravuye kubuvuga byari mu Buhinde ndetse no mu Buperesi, hakaba harabaye Irani y'uyu munsi. Icyo gihe byari mu mwaka wa 70. Mu Buhinde kandi umusozi bamwiciyeho barawumwitiriye, uyu munsi uwo musozi bawita Saint Thomas.
ku mwanya wa munani tuhasanga bita Tadeyo. Uyu kane ni waje kuba Yuda. Uyu ni wigeze kubaza Yesu impamvu yaragiye kubiyereka ariko niyereka bise. Ibi nanone byasobanuwe n'umwe mu nshuti ze zakadasoka Yohana ibice 12:22 baramukubise kugera apfuye aho yavugiraga ubutumwa i Mesopotamia cyari mu mwaka wa 72. Ku mwanya wa 9 tuhasanga Yakobo mutoya, wibuke ko hejuru twababwiye ibya Yakobo mukuru. Uyu niwe wari waratorewe kuyobora urusengero i Yerusalemu nyuma y'urupfu rwa Yesu, akaba yarapfuye hanuwe ku gasongero k'urusengero. Umwaka yapfuyemo nturagaragara mu mateka muvugwaho. Ku mwanya wa 10 tuhasanga bita Simone Zerote, uyamaze kubona ko Yesu azutse byamuteshya akaryo kubwiriza ubutumwa abubwiriza ahantu henshi hatandukanye. Aha twavuga nimwe muri Egypte, wibuke kari muri Misiri aho, Cyrene, Afrika, Mauritania, Britain, Libya and Palestine. Akaba yariciye mu gihugu cya Syria bamubamye. Byari mu mwaka wa 74. Ku mwanya wa 10 n'umubanzirizi wa nyuma twasanga bita Matthias mu ntumwa za Yesu. Uyu ni wasimbuye Yuda wagambaniye Yesu yapfuye yiyahuye. Ibi tubisanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 1:26. Hari abavuga ko kandi yaje kuzuza ubuhanuzi buboneka muri Zaburi 109:8. Matthias bamuteye amabuye hanyuma bamuca igihanga byari mu mwaka wa 70. Ku mwanya wa nyuma ari mu mwanya wa 12 tuhasanga Yohana. Uyu niwe wenyine mu ntumwa 12 wapfuye urw'ikirago cyangwa se urw'igishinyaguro. Bakaba baragerageje kumwica biranga ubwo bamucaniraga mu ngunguru y'amavuta. Babonye adapfuye bajya kumuta ku kirwa cy'Ipatimusi hari ku ngoma y'umwami Domitian. Kuri icyo kirwa niho yandikiye igitabo cy'ibyahishuwe kugeza ubwo yagaruwe muri Efeso, aho yandikiye inzandiko eshatu za Yohana. Akaba yarapfuye mu mwaka 95. Izi nizo ntumwa 12 za Yesu. Nguko uko zitabye Imana, nguko uko zaciyeho, nguko uko zasezeye isi. Ibi dukuye muri somo gukurikira Yesu nibyoroshye nkuko yagiye abivuga, ariko icyo dukwiye kumenya nuko abamwiringiye nuko abamwizeye batazakorwa n'isoni, naho byaba mu gicucu cy'urupfu azaba ari kumwe nabo. Iyi ni via ye TV je nitwa Fred Gasana. Yeah.